Trigger pull. Hari byinshi bikunyura mu matwi, ibikuza mu ntekerezo ndetse n'ibikomeje gutera impaka n'urujijo kuko bisa nk'amayobera. Politiki y'isi, impinduramatwara z'urudaca ndetse n'intambara zabaye nk'icyorezo, ibyo bigahurana n'iyononekara ry'ubuzima bwa muntu w'uyu munsi. Kurikira ikiganiro uyu munsi, ngiye kwigisha uko wakongera ubushobozi bwawe bwo gufata mu mutwe. Muri uru rugendo rw'iminsi mike nzajya nguha imyitozo igiye itandukanye, nuyikurikiza uzabigeraho. Umwitozo wa kabiri: tekereza ku mico yawe. Iyo uhinduye imico, uba uhinduye uko wabagaho. Ibi bisa neza neza no kuva ahantu hamwe ukajya gutura ahandi, ntabwo uhita umenyera. Nibyo, ukwiye gutekereza ku mico yawe. Gusa aha ndagira ngo ubyumve neza, ni ugutekereza ku mico yawe mu buryo bufata imyanzuro. Ese wowe iyo wirebye ubona hari icyo ukwiye guhindura ku mico yawe? Tugarutse ku kijyanye no kuva ahantu hamwe ukajya gutura ahandi, hari ibintu wari usanzwe ukora udakomeza gukora, ndetse hari n'ibishya wiga. Kwiyemeza kongera ubushobozi bwawe bwo gufata mu mutwe byenda gusa neza neza no kuva ahantu hamwe ukajya gutura ahandi. Uyu munsi ukwiye kwicara ukiha amanota ugendeye ku byo ukora n'uburyo ubikoramo. Intego wihaye ni nziza kandi irumvikana, gusa niba utari unabizi ubimenye, hari imico idashobora gutuma ubigeraho ubaye uyifite. Ikintu kimwe ukwiye kumenya mbere y'ibindi byose ni uko nta muntu uterura igikombe cy'intsinzi arakaye. Ubwo ni ukuvuga ko ishyari ritubaka ku muntu wese ushaka kugira icyo ageraho. Nk'umuntu ushaka kugera ku ntsinzi, ukwiye kugira umurava muri buri kimwe ukora. Ukwiye kwanga kandi ugasenya ubwoba bwo gutsindwa. Kugira ngo ugire imico myiza kandi ihamye, fata urupapuro wandikeho amahame yawe. Nurangiza usuzume buri hame ryose muri ayo ngayo, iryo usanga ari irinyantege nke urikuremo cyangwa urisimbuze irindi. Ni aha dusoreje igice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu. Guhera ubu, tangira witoze gukora ibikwiye no kudatatira indangagaciro zawe. Ibyo nibyo bizatuma ugira icyo ugeraho. Mwari kumwe nanjye Miguel Naja. Nagira ngo mbasabe ubufasha. Ntabwo ngiye kubaha nomero ya MoMo, ahubwo nagira ngo n'abatarabikora mukanda ahanditse subscribe. Mu by'ukuri ibyo nubikora uraba ugize uruhare rukomeye mu iterambere ryanjye. Murakoze.